The Lord is my shepherd, they shall not want. He make me Hallelujah, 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 hallelujah. Abasuhuje mwese tubana umunsi ku munsi hano kuri uyu muyoboro wa Pasiteri Salomo Iradukunda. Imana yo mu ijuru ibahembigisha ko muhora mubana natwe mu ijambo ry'Imana, mu biganiro bitandukanye bishingiye kuri Bibiliya, mu turirimbo tugufi n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye. Mbifurije rero guhirwa n'Imana muri izi ntangiriro z'icyumweru aho muherereye hose mu isi yacu, abari ku mugabane wa Amerika, muri Afurika, muri Aziya, muri Oceania, aho ariho hose waba uherereye wumve yuko tugusuhuje kandi tukwifurije amahoro n'imigisha. By'umwihariko turashimira abantu bamaze gukora subscribe kugira ngo bajye babona buri kimwe cyose dushyiraho, ndetse tugashimira n'abantu bose batwishyuza iyo twarangaye ntitugire icyo dushyiraho cyangwa hari izindi mpamvu bakatwishyuza bakatubwira ko tutabona ijambo ry'Imana. Mwese murabe igiciro kuri twebwe, mukomeze mudutere inkunga, ni iby'igiciro kuri twebwe. Hanyuma rero turashimira Imana turamukije turi bazima, kandi twinjiye muri wa mwanya wacu witwa breakfast, ijambo ry'Imana ry'igitondo. Ushobora kuba wabyutse uri muri byinshi bijyanye no gutegura akazi ntubone uko urisoma, ariko ntugire impungenge, reka ngusomere ryagufasha uyu munsi. Breakfast, ijambo ry'Imana rya mu gitondo. Zaburi ya 23 umurongo wa mbere kugera ku wa 3. Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena, andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, anjyana iruhande rw'amazi adasuma, asubiza intege mu bugingo bwanjye, anyobora inzira yo gukiranuka ku bw'izina rye. The Lord is my shepherd, they shall not want. He make me to lie down in a green pastures. He leadeth me beside the still waters. He restoreth my soul. He leadeth me in the path of righteousness for his name's sake. Ubutumwa bw'ingenzi dukura muri iri jambo: bwa mbere, Imana ni umwungeri utuyobora mu mahoro no mu mutekano. Ibyo nawe ubucagasari wumve yuko ikwiye kukubera umwungeri. Ubutumwa bwa kabiri, iyo tumwizeye aduha ibyo dukeneye byose, nta wundi muntu wabiduha, ntaho twabikura, ntaho twashakira uretse kuri Yesu honyine. Ubundi butumwa dukuramo muri iki gitondo, Imana niyo iturinda ikadusubizamo imbaraga mu bihe bidutera umunaniro. Uwiteka waba ahari kugira ngo adusubizemo imbaraga, adukomeze. Hari ibintu rero ukwiye kuzirikana uyu munsi muri iki gitondo, umunsi wose ukubera mwiza. Nubwo byose bihindagurika, Uwiteka aracyari umwungeri wanjye kandi ntazabura kuboneka mu byago no mu makuba. Izina rye nirihabwe icyubahiro. Haleluya, haleluya. Isengesho rero ry'igitondo: Uwiteka mwungeri wacu, turagushimira yuko twitaho kandi utuyobora mu nzira nziza. Uyu munsi utuyobore mu nzira y'ubugingo no gukiranuka, kandi udusubizemo imbaraga aho twari ducitse intege. Byose tubisabye twizeye yuko ubikorera kwiyubahisha mu izina rya Yesu Kristo, amen. Ndagushimiye rero wowe wabanye natwe, Evangeliste Salomo ninjye mwabanye. Mwifurije amahoro n'imigisha biva ku Mana Data wa twese. Shalom, shalom, shalom.